Mukore subscribe. Byananiye kubivuga. Bavuga ati mukore share. Mukore share. Na comment. Mukore semeti. Comment. Comment. Na like. Nayike. Oya, ntabwo ari like, bakore like. Nayike. Oya, like Fox TV Show. Fogitiso. Ngo iki? Ngo Fox, Fox. Fogisi. Fox. Fogisi. TV. TV. Show. Show. Sawa, urakoze cyane. Abapepera bari bagukurikiye babwira ati naho utaha. Naho ubutaha, murakoze neza, Imana ibahe umugisha. Twongeye kubaha ikaze rero kuri Fox TV Show. Fox TV Show, nk'uko mubimenyereye, ni televiziyo ikorera online ibagezaho ibiganiro byubaka sosiyete, ibiganiro bikoranye ubuhanga kandi byubaka sosiyete. Uyu munsi turi kumwe n'umumama rero mwakunze muri benshi, agiye kutuganirira atubwire byinshi cyane mutari muzi ku buzima bwe. Mama, tuguhaye ikaze kuri Fox TV, tangira utwibwira amazina yawe. Nitwa Nyanzura Clementina, nkaba ntuye mu murenge wa Nyabinoni. Hanyuma utuye mu murenge wa Nyabinoni mu karere kahe? Ka Muhanga. Ka Muhanga. Hanyuma kuva i Muhanga rero kugera i Kigali ngo waje n'amaguru? Nateze ngera inaha. Wateze ugera inaha. Hanyuma rero ubu ufite ikibazo cy'ubugufi budasanzwe. Ese urubatse cyangwa uri ingaragu? Ndi mu nzu bansigiye kwa nyogokuru. Ufite umugabo se n'abana? Ntawe ngira, ariko abana ndabafite. Ufite abana bangahe? Batatu. Abana batatu. Umugabo se yagiye? Umwe, uwo twabyaranye, uwo mukobwa yarapfuye. Abandi ntawe nzi iyo bagiye. Abandi bagabo base ko numva ufite abagabo benshi, ni bangahe? Abagabo mwabyaranye ni batatu? Hanyuma rero babiri ntuzi aho bagiye. Hanyuma se abagabo mwabyaranye nabo bafite ikibazo cy'ubugufi budasanzwe cyangwa ni barebare nkanjye? Ni barebare. Ni barebare. Ngaho mbwira rero, buriya umuntu muremure yaje gutereta umuntu ufite ubugufi budasanzwe. Ubundi urabona umukobwa njye tureshya, iyo tuteretana tugenda dufatanye ku rutugu, wowe byabaga bimeze bite? Ntabwo twafatanye ku rutugu. Hanyuma tuciremo kumukundana umunsi wa mbere akubwira ko agukunda, byagenze gute? Nyine twarakundanye, nuko ibintu bijya mu buryo. Twarakundanye ibintu bijya mu buryo. Mwarakundanye ibintu bijya mu buryo, ibintu birikora. Cyane. Mwamukoze umwana. Hanyuma se nk'abantu bababonaga bababwiraga ngo iki, ntabwo babacaga intege? Oya. Kuguta se ubwo si yakwanze kubera uri mugufi? Ahari ntabwo mbizi. Hanyuma se mu buzima bwawe busanzwe, ubundi kuba uri mugufi bidasanzwe hari icyo bikubangamiraho? Birambangamiye yuko nta ntege mfite. Nta ntege ufite? Gute se? Nta ntege mfite, ntabwo mpinga. Ubu ntiwahinga? Ntabwo mpinga. Kubera nta ntege? Ubu ntiwakwikorera n'akabido k'amazi k'injerekani? Oya, tera karindwi nkafata mu ntoki. Akarindwi niko mfata mu ntoki? Aha, pole sana. Hanyuma se nabonye utambara inkweto, kubera icyo utambara inkweto? Nabuze inkweto zinkwira. Wabuze inkweto zigukwira? Wazishakiye he se? Nzishakiye iwacu ndazibura. Mu isoko hose ujyamo ukajya wigera urukweto bikanga? Ni iwacu. Wagiye mu isoko ukajya wigera bikanga? Ubu nguhaye izizanya ntizajyamo? Ntabwo mbizi. Hanyuma se ariko hari ikibazo cy'amatsiko nahise ngira. Ubundi nka hariya iwanyu bagufata gute? Abaturage mu baturanyi bagufata gute? Bamfata nabi ko ntareshya nabo. Kuba utareshya nabo bagufata nabi? Mbese ubundi kuba utareshya na bagenzi bawe hari ikibazo kirimo? Umuntu wese aba afite uko Imana yamuremye. Afite uko Imana yamuremye da. Hanyuma rero nyibwirira mu buzima bwawe, ni iki kintu cyakubabaje kuva wavuka? Ikintu cyambabaje ni uko abandi babaye barebare, njye nkaba mugufiya. Ako kantu gasubiremo nkumve neza. Ni uko abandi babaye barebare, njye nkaba mugufi. Ubu si iyo abantu bose baza kuba bagufi wowe ukaba muremure, byo byari kugushimisha? Iyo igihugu cyose tuba turi bagufi, ari we muremure wenyine urimo? Ntabwo yari kunshimisha. Ni ukuvuga ngo iyo uvuyemo ugatandukana n'abandi birakubabaza? Birakubabaza da. Hanyuma se nk'umuntu wagize ikibazo cy'ubugufi budasanzwe, ubu iyo utekereje ku buryo abandi bantu bavuka bakaba barebare, wumva uhuye n'Imana aka kanya wayibwira iki? Imana se ntose nayibwira iki, ko ariko yandemye? Njye nayishimira ahubwo. Wayishimira? Eh. None se nk'umuntu wakundanye n'abagabo bose batatu, byanze bikunze uba uri mwiza. Ntabwo umugabo umwe yaza ngo aguterete, n'undi wa kabiri, n'undi wa gatatu utari mwiza. Iyo wirebye wowe, ni ikihe gice cyawe ukunda, uvuga ati: "Iki gice cyanjye nicyo kinshimisha"? Hari abantu bakunda amaso yabo, hari abakunda amabere, abakunda ikibuno. Wowe niho ureba ukavuga ati: "Niho hanshimisha"? Ni mu maso. Mu maso. Ndi mwiza buhoro da, ntabwo ndi mwiza cyane. Isura. Uri mwiza ariko ntabwo uri mwiza cyane. Yes. Hanyuma se uba ufite gahunda yo kuzazana undi mugabo? Oya. Kubera iki? Ndashaje. Urashaje se? Ufite imyaka ingahe koko? Nta 48. Ubu ugize imyaka 48? Ko ugaragara nk'umuntu ukiri muto se? Ndashaje rwose. Ni ukuri mugufi, bimwe bavuga ngo abantu bagufi ntibasaza. Ahari ariko ndashaje, njyewe mbona nshaje. Imyaka 48 rero, duherere inzira y'urugendo rw'ubuzima bwawe, uhere mu bwana bwawe, utubwire uti: "Genda nifite imyaka 5 byari bimeze gutya, ngira 10 bimeze gutya, ngira 20 gutya, ngira 30 gutya", ugere uyu munsi. Duhe iyo nzira y'ubuzima bwawe. Ubuzima bwanjye se, umva, bwa mbere nari ndi kumwe wenda na nyogokuru na sogokuru na mama, noneho baza gupfa, aba ari njye usigara nyine, bose barapfuye, ariko mbayeho mu buzima bubi, nkeneye ubufasha. Gusa ubuzima uraburangije mu myaka 48? Wenda ndabyumva ko ufite sogokuru na nyogokuru hafi, ufite imyaka ingahe? Ntabwo nkibuka rwose, ni kera. Ni kera. Ubwo njye nari nzi ko ugiye kumbwira ati: "Nagize imyaka 7 njya ku ishuri." Ntabwo nigeze ngera ku ishuri. Kubera iki? Ntabwo bantangije. Ababyeyi bawe ntabwo bagutangije, cyangwa hariho ya myumvire yo kuvuga ngo umuntu ufite ubumuga ntabwo yiga? Ahari umenya, ariko babifashe ahari ntabwo bagize banshyira mu ishuri. Hanyuma rero nk'umuntu utaragiye mu ishuri, wakoraga iki? Abandi bana igihe babaga bari ku ishuri, wabaga uri hehe? Nabaga ndi mu rugo. Ukora iyihe mirimo? Nari nkiri mutoya, ariko aho menyeye ubwenge nkaboha ibyibo, nkafuma n'ibitambaro, nuko nkaboha n'utwenda tw'abana. Yego. Hanyuma rero ugeze mu gihe cy'ubukumi, ugeze mu myaka 20, 25, ubuzima bwari bumeze bute? Bwari bimeze neza buhoro. Tunyuriremo, wakoraga iki, wabaga he? Nabaga mu rugo, nkakora utwo tuntu tukampa udufaranga, ariko ubu ngubu ntabwo ntidukora, nta mafaranga mbona. Hanyuma ngo ugeze imyaka, washatse umugabo wa mbere ufite imyaka ingahe, cyangwa mwabyaranye ufite ingahe? Mfite 26. 26. Rero ubyaye umwana wa mbere, igihe wari utwite, ubundi umuntu mugufi ngira ngo iyo atwite inda iragaragara cyane. Nanjye yaragaragaraga, ariko ntabwo ari cyane cyane. Igihe wari utwite rero wiyumvaga umeze ute? Wumvaga uzabyara umwana umeze ute? Nari nzi ko nzabyara umwana nk'abandi, nasa nari nzi ko. Hanyuma umwana se agiye kuvuka bigenda bite? Nawe yavutse ari mugufi nkawe? Mama? Uyu mwana wa mbere wawe. Iyi niko ameze. Hanyuma igihe kiragera ubyara uwa kabiri. Nawe avuka ari mugufi nkawe? Oya, we ni muremure. We ni muremure? Turareshya. Uwa mbere ni mugufi, uwa kabiri ni muremure. Wabyakiriye ute rero kubona ubyaye umwana noneho muremure ugusumba? Nabyakiye neza nyine, yuko yamaze gukura akajya gukora imirimo yo mu rugo, akajya kuvoma, agateka, agashaka udukwi. Hanyuma uwa gatatu nawe yaje kuza ari mugufi. Hanyuma se ubu iyo ugereranyije ukareba ubuzima abana bawe babayemo? N'ubwo ubayemo, ubona ari iki cyakorwa kugira ngo buhinduke? Yewe, ni ukumfasha, nabo ntabwo bashoboye neza, ni ukumfasha. Si ubundi ubuzima mubayemo ni bubi gute? Mwishiramo ubuzima mubayemo uko bumeze. Ubuzima tubayeho, erega iwacu ni mu cyaro, nta kintu umuntu yakora ngo kigende, kiri ni gikeya. Nyine bigenda gute? Ikibazo mufite ni ikihe? Nyine ikibazo dufite nyine ni uko nta ntege. Nta ntege ufite? Ntazo. Nta ntege zo gukora? Ntazo. Ubwo se urya gute? Urya ibyo ukuye? Nyine hari igihe wenda nabonye nk'agafaranga nka umwana agahinga, agafatanya n'uwo mwana, hakagiye byera n'igihe bibumba, twambonye nka utwo ngutwo. None se ariko ntabwo uri kumpa ubuzima bwawe bwo mu cyaro, mubwire uti ikibazo dufite, ibyo kurya tubibona bitugoye, nta myambaro tugira. Njye ntabwo ndumva ikibazo aka kanya ufite ushaka ko dukemura. Imyambaro yonyine, iyo mbonye agafaranga ndakagura, ntakabona nyine nkambara ibyo mbonye. Ese iyo wabonye agafaranga uba wagakuye? Agafaranga se, rimwe na rimwe hari igihe umuntu amubwira ngo nimuhere akagofero, ntaba nakaboshye, naba nka tubiri nkagira nkajya ntubika, nkagura akenda. None se ahubwo ubwo ubonye amafaranga ukagura indodo nyinshi, ntiwajya uboha utugofero twinshi ukaducuruza? Ntabwo buzigenda, ntawe wakigura cyane. Ubu se ubonye agafaranga wakora iki? Ubonye agafaranga, wenda kereka ndi nk'ina nkaboha, nkafuma nk'ibyo bitambaro, cyangwa nkaboha nk'iyo myenda, cyangwa abantu b'inaha bagira amafaranga bakajya bayigura. Bakajya bayigura? Nayo iri iwacu nta mafaranga agahawe. None se ubundi bisanzwe hariya iwanyu mu cyaro wibera, ubundi ubuzima bumeze bute? Ubuzima nta kigenda rwose. Ubwo abaturage bose se cyangwa wowe gusa? Abaturage bo wenda harimo abafite ubuzima bwiza, ariko ngewe ubuzima bwanjye nta kigenda. Ubu ntabwo uheruka agacupa? Oya, ntabwo mperuka. Se buriya unywa akahe iyo wanyweye agacupa? Ako mbonye kose ndakanywa. Uko ubonye kose urakanywa? Wowe ntabwo ujya ugira irondo ry'amacupa, ntabwo ujya uvuga ati reka reka, ariko hari akakuryohera kuruta ayandi? Ni nk'akahe kakuryohera? Kaji. Hmm? Kaji ka Fanta. Kaji? Oya, turi kuvuga agacupa. Agacupa na ka Mützig isomaho da. Ka Mützig nakusomaho? Gakeya, kugira ngo ntasinda. Hari ukuntu rero umuntu yasomye agacupa aba yanezerewe. Iyo wasomye nk'agacupa wanezerewe, uba wumva umeze ute? Mba numva ari byiza. Uba wumva umeze ute nyine mu mutima wawe? None se iyo umuntu yabonye imfubyi yumva ameze neza. Nyine ubyumva ute? Wumva ute ko umeze neza, uganira ugaseka? Nta nkweto zinkwira. Ntujya ukandagira Ngiye se? ku ruganda ahari nkakoresha. Kereka ugiye ku ruganda ugakoresha. Iyo utunkwiriye. N'abari kubireba barabona ibirenge byawe uko bingana, ubwo babone ko ukeneye n'inkweto rwose, bagire uko bakugenzura ko babona inkweto. Buriya uri kugenda se ntujya uhura n'ibicupa, amahwa? Genda buhoro, none nabigenza. Ugenda ibicupa bikakwica n'amahwa? None nabigenza nte? Nkabyihanganira. Nababwira nk'umunsi wa mbere ukandagira hasi igicupa kikakwica, wumvise umeze ute? Nyine umuntu agenda buhoro nyine ngo bitamwica, none se wowe wabigendamo bireba? Ugenda Umuntu ucunga. Agenda buhoro. Hanyuma se bisanzwe, mu buzima busanzwe, ubundi wumva ubonye amafaranga ubuzima bwiza ari nk'ubuhe waba, cyangwa ubona umuntu ubayeho neza aba abayeho gute? Umuntu ubayeho neza se, umuntu ubayeho neza agura utwenda, akagura icyo kurya. Ubu umuntu abona ibyo kurya akabona n'imyenda aba abayeho neza? None se icya mbere si ukurya neza, ukambara, mbese ugakora n'utundi tuntu twakubeshaho? Ubwo niba umuntu ubona ubayeho neza, ubwo se nko kurya neza ubona ari nko kurya iki? Cyangwa iyo wariye neza wowe uba wariye iki hariya mu cyaro? Mu cyaro se? Mu cyaro se ko hari ibishyimbo n'ibijumba, baba babonye wenda udufaranga ukagura nk'agaceri cyangwa nk'ako gatoki, waba utayibonye nyine ukarya ibyo bijumba. Iyo wabonye agafaranga ugura agaceri ukaba uriye neza. Kakarisha iki se? Ibishyimbo? N'utunyabutongo wenda. Ugashyiramo n'utuboga tw'utunyabutongo. Icyo gihe uba wariye neza. Wariye neza da. Buriya se mu mujyi ni ubwa mbere uhageze harya? Ni ubwa mbere ngeze. Ubu ni ubwa mbere ugeze i Kigali? Bari barakubwiye ko Kigali imeze ite? Numva bavuga ngo hameze neza, nanjye ndavuga ati reka njye kuhareba. Wasanze se ari byo koko? Ariko cyane. Ngaho mbwira ikintu wabonye Kigali, wahabonye iki? Amataje, amashanyarazi, abantu beza, za moto, amamodoka. Wabonye amataje? N'ahantu heza. Twebwe iwacu ni mu misozi, inkwanku zigatwara abantu, imikingo ikabagwa hejuru. Ariko i Kigali wabonye ari heza? Nabonye ari heza cyane. Hari imihanda, hari amatara, hari n'ibiki harya, n'abantu beza. N'abantu beza. Bisa no mu cyaro bose beza. Oya, abo mu cyaro se ko aba ari ibikara, none mwebwe mukaba ari inzobe. Abantu b'i Kigali babonye ari inzobe? Ni inzobe kubera ko nimba ari ukubera yuko baba ku matara, twebwe tukaba tuba mu cyaro nta matara gahari. Ni beza. Ubu wasanga ari amatara ariyo abagize inzobe. Ahari. Baba we. Ni ukwizira i Kigali rero nawe ukibera inzobe. Ni uko nshakira inzu nkibera inaha, nanjye nkaba akayobe nk'abandi. Tugushakira inzu se uzayiriramo iki se? Ahubwo turagushakira umugabo i Kigali. Umugabo? Ko nshaje? Ushaje? Uyu imyaka 48 se aba ashaje? Abashaje da. Ase ubundi imyaka yawe uzi igihe wavukiye? Buriya wavutse mu wuhe mwaka? Ntabwo nyibuka. Ntabwo wibuka. Hanyuma uti Kigali rero hari n'abantu beza banambaye neza. Nawe ariko nabonye warimbye. Ubuse nambaye neza? Cyane. Ayiwe, oya. Ese warenzaho? Ubwo se wumva wambaye neza waba wambaye iki? Nambaye imyenda myiza. Myiza imeze ite? Wakubisemo ipantaro? Hari utwenda twiba nyine usanga ari twiza, nta wakabona ukabona ni keza. Uzi ko ari ibinyacyaro. Ibyo ni ibinyacyaro. Hanyuma rero dusa nk'abantu wenda bari kugana no ku musozo, ariko mbere y'uko tukubaza icyo ushaka ko abantu bagufasha no ko ubufasha wazabubona, twagira ngo ubanze kwanza mbere ya byose udusangize: abana bawe bariga? Abana higa umwe, undi yarangije wa gatandatu, undi ntabwo yiga. Yarangije wa gatandatu segonderi se cya pirimeri? Ya pirimeri. Kuki atakomeje se? Nyine abarimu baramubwiye ngo bazamujyana ngo kubazwa icya leta yuko ari kure. Baravuga ngo bazamutegera ngo bamujyane, igihe kigeze si bamujyana. None yabuze itike ijya ku ishuri? Nyine ntabwo yasubiyeyo. Ubu ariyicariye? Ari mu rugo. Hanyuma se ubona nk'imbogamizi nko mu buzima bwawe, ubona ari iki kintu kikugora? Nyine ntubushe bavuga ngo bazajya mumujyana ngo mu mashuri y'umwuga, ubwo ndategereje nimba bazamujyana, ntabwo mbizi. Ko bitoroshye se, ujya usenga ko mbona wambaye akantu mu ijosi? Ndasenga. Usengera hehe? Kwa padiri. Kwa padiri. Ubu warabatijwe, uranakomezwa, harya ibindi ni ibihe? Ni ukubatizwa no gukomezwa, narabikoze. N'abana banjye bose barabatije. Uri umukristo, nta byaha ujya ukora? Ubu ntabyo. Habe na bike? Ntabyo, nabikoze kera, ubu ngubu ntabyo, narihana. Kera se nk'ibyaha wakoraga kera ni ibihe? Ko ntari nzi gusenga ibyo ari byo. Ntabwo nari nzi gusenga ibyo ari byo. Kutamenya gusenga se ni ibyaha? Wenda ni icyaha kimwe, ibindi byaha ko ari byinshi. Ubu ngubu tujya gusenga. Wenda ndavuga ibyaha bya kera wihannye. Ibyaha se, ibyaha nyine umuntu arabikora ariko yageraho bikamuvamo. Akihana. Akihana burundu. Ubu warihannye ariko wanze kumbwira ibyaha by'ibyo byaha wakoze wihannye. Ibyaha se nakoze, ibyaha nakoze nuko nabyariye iwacu. Kubyarira iwanyu se ubwo ni icyaha? Ariko menya ari icyaha. Ni icyaha da. Ariko rero uriya muntu mwabyaranye, uriya muntu wagucitse, harya babiri nibo bagucitse, ubu ntabwo uzi aho baherereye? Oya. Nta nubwo bafasha abana? Wapi. Mbese ubwo bagutereta bagushukishije iki? Cyangwa baragukundaga, mumaze kubyara barakwanga? Hmm? Ingo. None se ko ushaka kuza i Kigali, kandi i Kigali bakaba bakora ibyaha, kandi uri umukirisitu, uba uzabishobora? Ntabwo dukora ibyaha i Kigali. Reka, ubwo se ubwo wajya ukora wowe? Kigali njyewe ntabyo nkora, ariko abandi barabikora. Wenda n'abandi ntabwo babikora. Gusa abantu ni kimwe. Hanyuma washimishijwe n'iki rero ukigera i Kigali? Nkigera i Kigali, nashimishijwe ariko n'ababonye. Tukaganira. Nuko. Hanyuma se ubu nk'uwakugurira igitenge wacyambara? Ntacyambara. Ah, igitenge wagikenyera ute? Ntagikenyera da. Cyangwa wakidodamo? Cyangwa nkadodeshamo ingutiya n'agashati. Ariko buriya upima nka metero urayigeza? Metero? Ntabwo mbizi. Ndagupima ndebe nimba metero yigeze. Nta kibazo. Hanyuma rero tugere ku cyifuzo cyawe n'ikintu cyakuzanye i Kigali. Waje i Kigali gusaba ubufasha? Naje gusaba ubufasha no gusura umuntu nanjye wansuye. Hanyuma ubufasha usaba se ni ubuhe? Icya mbere numvise ni ukujyana abana ku ishuri. Icya kabiri ni ugushaka icyo wakora. Dusobanurire neza. Icyo nakora utuntu tw'umwuga. Ubonye ubufasha. Cyangwa nkajya ncuruza nk'udutoryi, utunyanya, nambona bihari nkajya ncuruza udusagutse nanjye nkaturya gutyo. Ukaducuruza ariko hariya mu cyaro? Aho naje inaha. Inaha i Kigali? Eh. Inaha i Kigali ko ubuzima bwabo butoroshye? Ntabwo bworoshye buriya. Naho ibintu byose barabigura. Nyine barabigura, none se iri iwacu ubwo se babigura? None se umuntu wagenda ugashyikira ikintu cy'umuntu utakiguze? Ariko nari nzi ko muba mwarabyihingiye. Yego, harimo ababihinga n'abatabihinga. Hanyuma se tukaba turi ku kintu cyakubabaje, wambwiye ko ari ukuba waravutse ugasanga uri mugufi abandi ari barebare. Icyagushimishije cyo ni iki? Cyanshimishije ni uko ariko Imana yandemye. Ikintu kigushimisha ni uko uko umeze ariko Imana yakuremye? None se Imana yarandemye, ndanabyishimiye. Hari nk'umurongo wo muri Bibiliya ujya ugufasha wasomera abakunzi bacu, nawe ujya ubafasha? Nzi ko ntazi gusoma. Yewe, ubu ntabwo urasoma Bibiliya n'umurongo n'umwe? Ntabwo nzi gusoma. Si ujya wumva no kwa padiri bawigisha se? Yego, barawigisha, ariko ndabyumva, ariko ntabwo nzi gusoma ngo wenda mvuge ngo nasoma. Ubu ni icyapa cyanditseho Kigali, ntabwo wakibonye? Nari ndi mu modoka, ntabwo narebye. Ubuse iyo umuntu aguhaye inoti yanditseho 5, ubwirwa n'iki ko ari 5 utazi gusoma? Amafaranga we ntabwo narebewe. Ubuse uzi kubara byibuze? Kubara ku bwo se nayoberwa amafaranga? Kubara ndabizi. Ushobora kuba ugiye gucuruza nk'inyanya, umuntu akaguha 1000 ashaka inyanya za 300, ubwo wamenya umugarurira angahe? Ashaka inyanya za 300? Akaguha 1000. 700. Sinumva se kubara ubizi, ahubwo we ntukahakane ko utabizi, kubara urabizi. Kubara nase nayoberwa amafaranga? Ngo nayoberwa. Ese kuki umuntu ayoberwa kubara bisanzwe, amafaranga akayamenya? Amafaranga rwose ntabwo umuntu yayobewe. Ngaho rero dusoza, agira icyo ubwira abagukurikiye hano kuri Fox TV Show. Guki? Dusoza, gira icyo ubwira abantu bari kukureba. Abantu bari kundeba, njyewe ndi kwaka ubufasha, mbayeho nabi, none kugira ngo muzamfashe. Nibamara kugufasha se bazagusanga he ngo bagufashe? Njyewe ntuye mu murenge wa Nyabinoni. Ese ugira telefone? Oya. Nta telefone ugira? Ntayo. Ese aba bantu bazakora uko bagufasha? Ntacyo, baraza kugushakira nimero bayishyire hasi cyangwa y'umuntu muturanye. Yes. Hanyuma se nta kindi wabwira abakurikiye Legacy kugira dusoze? Nta kindi wabwira abakurikiye Fox TV kugira dusoze? Murakoze kunganiriza. Ariko ugira isoni cyane. None turamenyanye, nibiba ngombwa nzabasura namwe muzansure. Banza umbwire, ugira isoni nyinshi? Oya, ntabwo ari cyane. Ni nyinshi cyane rwose. Hanyuma rero ndumva twashimira abari bakurikiye Fox TV Show, hanyuma ukaba wabasezera, ukabapepera, ukababwira ati naho ubutaha. Naho ubutaha, ndabashimira mu izina rya Yesu. Ariko ndababwira bakore subscribe, bakore na share na comment. Bibabwira numve. Subscribe. Asuko nibagiwe, ndabizi. Ndabikubwira uti mukore subscribe. Byananiye kubivuga. Bavuga ati mukore share. Mukore share. Na comment. Mukore semeti. Comment. Comment. Na like. Like. Nayike. Oya, ntabwo ari like. Bakore like. Nayike. Oya, like. Fox TV Show. Fox diso. Ngo iki? Ngo Fox. Fox. Fogisi. Fox. Fogisi. TV. TV. Show. Show. Sawa, urakoze cyane. Wowe pepera bari bagukurikiye babwira ati naho ubutaha. Naho ubutaha, murakoze neza. Imana ibahe umugisha.